Ndabashuhuje bakunzi ba Logos 26, ni wa muyoboro nyine tugerageza kubasangiza ubwenge twamenye, cyane cyane ubwenge bwa filozofi ibona isi ikeneye muri iyi minsi kugira ngo ibeho neza. Ubundi burya kubaho ni ukumva impamvu uriho, kubaho ni ukumva iyo uva ukamenya n'iyo ugana. Hari ibibazo amasiyanse yacu dufite muri uyu munsi, ayo twita siyanse positive, atabasha gusubiza, ariyo mpamvu tuba tugomba kwiyambaza filozofiya. Buriya ni ikibazo cyo gushakisha inkomoko y'ibiriho, ntabwo siyanse igiheraheza. Hari agatabo mfite hano kitwa Croisière dans le Cosmos, kagerageza kuvuga ahantu ibintu biri muri univers byaturutse. Nari ndi gusoma chapitre yako ngira ngo ya gatatu yitwa Le commencement du tout, donc le commencement de tout, cyangwa se inkomoko ya byose. Bavuga ibintu byinshi barangiza bakibazamo ikibazo bati comment tout cela a-t-il commencé? Mbese ibyo bintu byose, iyo mibumbe, iyo nyenyeri, donc ibicu, ayo magazi ari mu kirere, ibyo bintu byose byatangiye gute? Kora subscribe. Ndakumenyesha ko kugira ngo ubeho wishimye wumva ufite ubuzima bumeze neza, hari ibintu bimwe na bimwe uba ugomba kumva kugira ngo ube muri reality. Mwumvishe ko umenya ukuri arigenga, no muri Bibiliya bati nimumenya ukuri kuzababatura. Nicyo baba bashaka kuvuga filozofiya ndetse n'ukwemera, icyo twita wenda mu yandi magambo la foi et la raison, nta kindi bidufasha uretse kudutwara bikatugeza kuri verite, kuri truth cyangwa ku kuri. None rero iki kibazo twagisubiza gute? Ibyo byose byatangiye bite? Muri aka gatabo ko naberekaga nyine Croisière dans le Cosmos, kavugamo byibura teori ebyiri. Harimo teori ishingiye ku kuba monde iri en constante évolution, donc isi ihora ihindagurika, bityo inkende zaje kuvamo umuntu. Umuntu nawe ubu nimba turi en constante évolution, umuntu ashobora kuzavamo izindi etre cyangwa se izindi realite, ugasanga nyine isi iracyahindagurika. Iyo ni teori ya mbere. Indi ya kabiri bishingiyeho ni teori y'uko isi iri donc muri eta iri statique, donc isi idahindagurika, donc ko ubwo ibintu bishobora kuba byaragiriyeho rimwe bikaba stable gutyo, ntihagire ikindi kigenda cyiyongeramo. Ariko iyo irumvikana, wenda ya kabiri tuzayigarukaho, yerekeranye na création, kuko iya evolution nyine ni iya Darwin ishingiye ku kuba isi iri en constante évolution, niyo ngira ngo turebeho gatoya. Donc iyi teori isutena cyangwa se ishyigikira ko hashize imyaka myinshi habayeho guturika kw'akantu kari kibumbiyemo, donc ibyo tubona byose. Noneho ikibazo rero cyabaye ko aba auteur b'aka gatabo batabashije gusobanura aho ako kantu, donc ndetse n'izo mbaraga zatumye gaturika byaturutse. None se ibintu byose biriho twavuga ko byaremwe byibumbiye muri ako kantu, nyuma kubera imbaraga runaka karaturika, byari byaraturutse. Iyi teori rero niyo mpamvu les philosophes barayikritika cyane, kuko ni nk'aho baba bashaka kuvuga le commencement y'ibintu ifite commencement yabanje, batabasha kuvuga aho yaturutse. Aho rero niho twiyambaza ikindi gitabo cyiza cyane kirimo Histoire de la pensée, ngira ngo mbasomereho agategisite gatoya, hanyuma kanabagira inama. Ni agategisite keza cyane bakoruda ku muhanga witwa Thalès, umwe mu bafilozofe ba mbere ya Yezu Kristo, umufilozofe w'umugereki wa kera cyane, mu myaka za 400 mbere ya Yezu Kristo. Reka twumve rero ukuntu atondekanya ubundi les êtres, cyangwa se ubundi ibiriho. Nimvuga être, wowe ntukumve verbe ya être ngo igeranye na avoir. Nimvuga être mu kiganiro cya filozofiya, uzajye wumva ikiriho. Umuntu ni être, inzu ni être, inka ni être, igiti ni être, ikintu cyose ubona ni être. Ubwo rero
Thalès yashatse nyine kuduha, ni nko kuvuga chronologie y'ama etre, ariko si ibyo tugiye kwinjiramo cyane, nuko numvaga nshaka kubasangiza kano gategisite ke ngo mwumve ukuntu ari keza. De tous les êtres, donc, sorry gato, de tous les êtres, le plus entier c'est Dieu. Muri etre zose zibaho, ishaje kurusha izindi ni Imana. Bivuze ko le commencement de tout, ce n'est pas ka kamatiyeri kari kibumbiyemo ibintu byose katuritse, ahubwo ni etre ya mbere ikuze kurusha izindi, ariyo Thalès yita Imana. Kubera iki? Car il n'a pas été engendré. Imana niyo itarabyawe, mu yandi magambo ntiyaremwe, ntigira intangiriro, ntigira n'iherezo, ahubwo wenda ikarenga ikaba intangiriro y'ibindi byose. Noneho twikomeza aka kategisite, icyo nashaka kumwumvamo cy'ingenzi ni uko donc le plus ancien de tous les êtres ni Imana, kubera ko yo itigeze iba engendre. Ibindi byose ni arrangement scientifique usanga rimwe utanabonera ubusobanuro buhagije. Akavuga ko le plus bon c'est le monde. Muri etre zose zibaho, inziza ari le monde cyangwa isi. Kubera iki? Car il est l'ouvrage de Dieu. Kubera ko isi ni igikorwa cyangwa se ni ikiremwa cy'Imana. Dutangiye kumva aho ibintu byaturutse. Etre ikuze kurusha izindi ni Imana kuko itabyawe. Etre nziza muri zo ni isi kuko isi yaremwe n'Imana. Le plus grand c'est l'esprit. Donc non, le plus grand c'est l'espace car il contient tout. Hanyuma etre nini cyane ni iyitwa espace, cyangwa se twavugaga isi n'ikirere, twavuga ko ari ikirere, ariko espace cyangwa univers ya yindi irimo donc ibintu byose, niyo nini kubera ko irimo nyine ibintu byose. Naho le plus rapide c'est l'esprit. Etre yihuta kurusha izindi ni esprit. Esprit wayita ngo iki buriya? Wayita ko ari ubwonko se, ni umutima se, ni roho se, nka gutyo. Nk'ubu wowe ukurikiye iyi video, reka tekereza muri Amerika ukuntu hari kubera igikombe cy'isi, urebe ukuntu abantu baba bagiye hariya kuri stade. Wowe wenda ushobora kuba wicariye hano mu Rwanda cyangwa se wibereye mu Burundi, ariko mise nkohereza muri Amerika unajyayo. Aho niho rero bita rapidement cyangwa se rapidité de l'esprit. L'esprit niyo realite cyangwa se niyo etre iri plus rapide. Hanyuma le plus fort c'est la nécessité. Donc inyambaraga cyane cyangwa se ikangaranyije nanone ni nécessité. Nécessité ubundi ni ukuvuga ko buri kintu kibaho kubera impamvu, kandi buri kintu cyose giproducinga efe yacyo. Ni ukuvuga ko nta kibaho kitagira impamvu. Bo nécessité urumva ni wavuga ko ari nka etre de raison, kuko ubundi nécessité ntaho wayibona physiquement, ariko nyine nayo ni etre. Kuva twayitekerezaho kubera ko on ne pense que sur les êtres, donc icyo utekereje cyose kiba ari etre. Ariyo mpamvu etre ziba mu matsinda atandukanye, ibyo tuzabigarukaho. Noneho le plus sage c'est le temps. Donc etre y'inyabwenge cyane cyangwa se itangaje cyane twakwita umuhanga ni igihe. Kubera iki? Car il découvre tout. Ari nayo kubera ko nyine wavuga ngo igihe gisobanura ibintu byose. Igihe rero ni etre rwose iri sage. Wabyumva neza mu migani yacu y'ikinyarwanda cyangwa imvugo tumenyereye. Wumvishe ko bajya bakubwira bati agatinzo gatega iminsi, cyangwa se ati igihe kizakubwira. Ni ukuvuga ko ibintu utumva cyangwa ubona byagucanze, ubirekera igihe, igihe kiba kizabisobanura. Niyo etre
iri plus sage, iri plus wise mu cyongereza niyo etre isobanura ibintu byose n'igihe. Noneho la mort disait-il, urupfu rwo akaruvugaho ne diffère rien de la vie, usanga urupfu ntaho rutaniye n'ubuzima. On lui demande, non, ni umufilozofe twita Thalès, on lui demanda donc si les mauvaises actions d'un homme échappent au regard de Dieu. Hanyuma il répondit, il voit même les mauvaises pensées. Kuba Imana ishobora kuba ari nziza, ikaba ari inyampuhwe, umuntu ashobora gutekereza ko ibikorwa bibi Imana zitabibona, ko zo zibera ahantu heza ari nziza zititaye ku mafuti yacu. Thalès arakubwira ko uretse n'ibikorwa ahubwo n'ibitekerezo bibi Imana ibireba cyangwa se zibireba, kubera ko mu bagereki kuva kera bizeraga mu mana nyinshi, igitekerezo cy'Imana imwe cyaje nyuma, nabyo nzabibabwira. Noneho Thalès tumubaza nanone ce qui est difficile, muri ubu buzima we kubwe icyo abona gikomeye cyangwa se kiruhije cyane ni iki? Ntabwo ari ugushaka amafaranga, ahubwo yasubije ko se connaître, kwimenya, buriya kwimenya nicyo kintu gikomeye cyane, kubera hari ko être humain ari nayo yonyine ifite ubushobozi bwo kumenya, kubera ko kumenya bikoresha reason, kandi reason ni proper to human, nta yindi être igira reason. Ubwo rero kwimenya nicyo kintu gikomeye cyane muri iyi si, muri ubu buzima. Kandi koko nibyo, uwimenye ku mugani wa Socrate watugira inama ngo connaître toi-même, uwimenye abasha kubaho neza, abasha kubaho ubuzima bufite intego. Hanyuma tumubajije ce qui est facile, tumubajije icyoroshye, aravuga ngo ni donner un conseil à autrui, ubundi inama utigiriye uyigira abandi. Nicyo kintu cyoroshye muri ubu buzima, kugira inama abandi wowe utayigira. Nanjye nshobora kubigisha ibi ngibi, nanjye nabyigisha, nkaba nk'icyapa, nkabayobora aho mujya, ngewe nkaguma aho mpagaze. Nicyo kintu cyoroshye muri ubu buzima, icyo twita donner un conseil à autrui, kugira inama abandi biroroha, ariko jya ureba nimba inama ubagira nawe uyigira. Noneho tumubaza ikintu kiryohereye cyane cyangwa se ce qui est le plus doux, aratubwira ngo ni ukwishima, jouir. Kwishima buriya ni ikintu cyiza, ni ikintu kiryoshye, ari nayo mpamvu la fait ultime de l'homme usanga ni le bonheur. Ikintu ubuzima bwa muntu bugamije ni umunezero, nubaho utishimye burya ubuzima buzaba bwagoranye. Noneho twaramubajije ngo ce qui est la divinité, ese icyitwa ubumana ni igiki? Aratubwira ati c'est un être sans commencement ni fin. Icyitwa la divinité ni être cyangwa ni ikiriho kidafite intangiriro, kitazagira n'iherezo. Abafata Imana nk'amafaranga, mwibuke ko hari igihe amafaranga atari ariho, ikimenyetso kigaragaza ko hari igihe ayo mafaranga azaba atariho. Wowe ufata umuntu runaka ukamugira nk'Imana yawe, uwo muntu hari igihe atabayeho, hari n'igihe atazabaho. Muri definition Thalès atanga, la divinité ibirimo être nyine sans commencement ni fin, ariyo mpamvu Imana y'ubwayo muri Bibiliya yivugira ko je suis celui qui suis, nduriho, donc utagira itangiriro ntagire n'iherezo. Hanyuma tumubajije une chose rare, cyangwa se ikintu kiboneka gake, aratubwira ati c'est voir un tyran âgé. Buriya kubona umunyagitugu ushaje ni ibintu biba gake, kuko inshuro nyinshi bapfa kare. Tumubajije donc comment supporter les mal-infortunes, umwaku ni gute twabana nawo utaduhungabanyije? Aratubwira ati cyangwa se ibibazo, ibyago ni gute twabisiporuta? Aravuga ati en voyant ses ennemis plus malheureux encore. Abanzi bawe burya iyo ubona bahuguta kurushaho, uba wumva nyine
nta mwaka uba ugifite, uba uhiriwe nawe, ibyo ngibyo biba ari byiza. Noneho turamubaza ngo comment vivre vertueusement, tumubaza nyine ni gute umuntu yabaho akabana n'abandi, akabaho mu bupfura. Aratubwira ati en ne faisant pas ce que nous reprochons à autrui. Kugira ngo ubeho mu bupfura ni ukubaho udakora icyo wumva mugenzi wawe akora nabi. Donc icyo umugaya ntukagikore. Nawe se nimba ugaya abantu kutagira wenda umutima mwiza, nawe ukaba ufite umutima wa mukushi, ibyo ntabwo ari ukubaho by'ubupfura. Birahura nanone n'itegeko rya Kant rya morale, aho adusaba gukora icyo tugomba gukora. Donc ukaba wakora ikintu ku buryo wifuza ko isi yose nayo ikora nkawe. Ikintu rero ushinze abandi uramenye ntukagikore, utazaba nka wa wundi ngo il est interdit d'interdire, ngo birabujijwe kubuza. Ukivuga iyo nteruro nawe uri kubabuza kandi n'ubundi uvuga ko bibujijwe kubuza. Hanyuma turamubaza ngo qui est heureux, ninde muntu wishimye? Thalès aradusubiza l'homme bien portant, umuntu witwara neza niwe muntu wishimye. L'homme riche, umuntu w'umukire. L'homme courageux, umuntu utagira ubunebwe. Et l'homme instruit, n'umuntu wize. Uwo muntu rero bien portant, witwara neza, w'umukire, utari umunebwe kandi wize, niwe muntu wishimye ku bwa Thalès, niwe muntu unezerewe. Il disait encore que l'on doit penser à ses amis aussi bien à leur absence qu'à leur présence. Interuro ni nziza cyane tubwira ko nanone tugomba gutekereza ku nshuti zacu, zaba zihari cyangwa zidahari. Hari umuntu ugira inshuti ye avuga neza bari kumwe, yagenda ntanayibuke, ubwo nta bucuti burimo. Filozofiya nayo ntibyemera. Hanyuma atubwira ko la beauté ne vient pas d'un beau visage mais de belles actions. Ntabwo ubwiza buturuka kuko ugaragara neza, ahubwo ubwiza buturuka muko ukora neza. Ne t'enrichis pas injustement, atubwira ati ntukikungahaze mu buryo bufutamye. Murabizi mwese aho mukura amafaranga, wongere uharebe uhasuzume. Hanyuma conseiller niko nyine yabagiraga inama. Éveille à ne pas être certain en justice pour de mauvaises paroles contre tes proches et tes amis. Uramenye ntituzagusange mu rukiko uri kuvuga nabi inshuti zawe cyangwa abaturanyi bawe, ntabwo ibyo bintu ari byo. Comment tu traites tes parents, tes enfants te traiteront. Wow, iyi nteruro ni nziza cyane. Wa mwana we, wa musore we, wa mukobwa we uri kunkurikira, uko ufata ababyeyi bawe niko abana bawe bazagufata. Nawe reba nimba wifuza ko abana bawe bazagufata nk'uko uri gufata ababyeyi bawe. Nusanga bidakwiye wisubireho. Ndabibutsa ko filozofi twigisha kuba no kubaho. Thalès aurait été aussi l'auteur du fameux Connais-toi toi-même. Tunatekereza ko Thalès ari we wanditse igitabo kizwi cyane cya Connais-toi toi-même, ndetse birumvikana ni interuro twamenye cyane kuri Socrate. Filozofiya rero ni uko iryoha, ntabwo umuntu yayibabwira ngo ayirangize umunsi umwe. Ariko se umusore nabonye audience yanjye iri hagati y'imyaka 18 na 35, wibuke ko uko ufata ababyeyi bawe ariko abana bawe bazagufata. Ikindi kandi ubwiza si uruhu, ubwiza ntirugaragara mu buryo ugaragaramo, ubwiza buboneka mu bikorwa ukora. Ari nayo mpamvu wenda umuntu ajya gushaka, wenda umuntu bashakana ukibaza impamvu adashatse, isura ubona ari nziza nyamara yishakiye ngo ufite umutima mwiza. Wawumenya ute? Nabyo tuzabiganiraho. Mwumvishe ko rero etre ikuze kurusha izindi ni Imana, ariyo itagira iherezo ntigire n'intangiriro. Ibindi byose ni ugufindafinda. Ndabakunda, kora subscribe dukomeze tubane, twege explore ibitabo byinshi bitandukanye, turebe icyo filozofiya
itubwira, turebe icyo ubuhanga buvuga, kuko ubushize nababwiye ko le monde est dirigé par les idées des philosophes. Nutagira access kuri ibi bitekerezo, ntago ufite aho uva, ntago ufite aho ujya. Ciao.